السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جنيت كوا أماني زبير. كوا نوي مجهو كوتشو وبيدج. كوا نهورا كريشين يا دياسبورا بليس ديسا سينكانت. مو كوت كوا جي توي وانا هرا ما وديو أبيدي. مازيميسي أج توجي زهو. Twifuza ko yagira inyungu ku bantu bose ndetse n'abari mu gisebo. Audio ya mbere itangira umuvandimwe umubyeyi wacu Ntagengwa Omar Servin atambutse ubutumwa yibaza nimba igisebo ari itegeko. Aho yagize ati mu mutwe w'iyi audio intego y'igisebo. Niho yibazaga ati ese igisibo ni itegeko. Naho muri ino diyo mugiye gukurikirana ya Ntagengwa Omar kuko niyitangira yibaza nimba igisibo ari itegeko. Mu kuyisobanura yifashishije ibitabo ndetse n'abahanga babayeho mu nyandiko z'abayisilamu aribyo yise Islamu Din. Naho Shafi aza avuguruza ibyo yavuze kugira ngo tubikurikirane neza nabashyireho izi audio zombi ebyiri. Ndagenda nota aho twagiye twumva aho umwe yavugaga undi agasubiza kugira ngo tugire inyungu twese. Nge ugiye kubagezaho iki kiganiro nitwa Amani Zubera. Muryoherwe kandi tugira inyungu kuri iki kiganiro kigiye kuba. Nibajije ikibazo kigira kiti ese igisibo cyaba ari itegeko. Mu nyandiko ya none tugiye kurebera hamwe iby'icyo kibazo. Mu kugerageza kugisubiza turifashisha Korani ndetse tunifashisha inyandiko z'abayisilamu aribyo twita Islamu Din. Ahandi bakavuga ko yakoze igisibo mbere abikomoye mu Bayahudi mbere y'ihishurwa ryo gusiba ko mu kwezi kwa Ramazani. Hano igisibo kivugwa mbivuge neza ni igisibo cyo mu Bakureshi n'igisibo cyo mu Bayahudi cyitwa Ashura. Iki gisibo tuza no kugisanga mu Basilamu b'Abashiya b'Ashura turaza kubivugaho. Izo hadisi ziradufasha kubona ko Isilamu yubatse imwe mu migi. Mbanze mbwire abumva iyi audio ko mu by'ukuri udashobora kubona ikintu gitandukanya Korani na Islamu. Islamu nk'idini nimba ari cyo yise Islamu Din. We mu mvugo ze wumvaga ashaka kumvikanisha ko Islamu dini iboneka mu bitabo cyangwa mu mvugo z'abahanga b'abayisilamu cyangwa z'abanyabwenge b'abayisilamu, ariko Islamu nk'idini iryo jambo yakoresheje Islamu dini ntekereza ko yavuze atazi icyo rivuga, atazi naho rikomoka, ariko mu by'ukuri ni inyito Allah subhanahu wa ta'ala yise idini ya Islam. Muri surati Maida ni sura Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Turacyakomeza kuvuga ku bihe by'igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan turimo alhamdulillah. Dukomeje kandi kubifuza igisibo cyiza ko mu kibona imigisha ikwiye imigisha mwifuza kukironkamo. Nkuko twabivuze mu ikubitiro ibiganiro byacu birerekeza ku ntego y'igisibo ndetse n'uko umwitozo w'igisibo ukwiye kumvikana kugira ngo tubashe kugera ku ntego yacyo. Mu nyandiko yanjye y'ubushize nibajije ikibazo kigira kiti ese igisibo cyaba ari itegeko. Mu nyandiko ya none tugiye kurebera hamwe iby'icyo kibazo. Mu kugerageza kugisubiza turifashisha Korani ndetse tunifashisha inyandiko z'abayisilamu aribyo twita Islamu Din. Ubwo rero ubusesenguzi bwacu burakoresha icyo Korani ivuga n'icyo Islamu ivuga ku gisibo. Ubanza ariko byaba byiza umuntu abanje gusobanura itandukaniro ry'ayo magambo ndavuga Korani na Islamu. Icya mbere, Korani ni ubutumwa bwavuye ku Mana buhishurirwa intumwa yayo Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nawe abigeza ku bantu bari ku bantu be. Birumvikana ko yahereye ku bo bari kumwe. Ikindi ni uko twavuga ko ubwo butumwa bwaje mu rurimi rw'Icyarabu. Korani ni ubutumwa bwaje mu rurimi rw'Icyarabu. Icya kabiri, Islamu
mu buryo bwa gategisimu cyangwa bwa dogme ubusilamu ngo ni ukwemera imana kwemera intumwa zayo amasengesho atanu ku munsi gutanga zaka gufunga igisibo cy'ukwezi kwa ramazani no gukora umutambagiro umutagatifu imaka ariwo bita hijja ibi rero bigashimangirwa na hadisi ya marayika waje mu ishusho ya muntu akayibaza intumwa y'imana ari kumwe n'abandi mu musigiti ariko ubusilamu ntago ari kurebera mu bwa dogme gusa mu buryo bw'imitekerereze iyo bita pense isilamu igizwe n'ibintu byinshi muri byo twavuga Korani sunna y'intumwa y'imana inyandiko z'abahanga batandukanye zigisha ku bya kisilamu ibyo byose nibyo twita nibyo byitwa isilamu niyo mpamvu umuntu akubwira ati isilamu ivuga itya nyamara avuga ibyo imamu kanaka yavuze kubera izo mpamvu usanga kenshi ibya Korani bijya gutandukana n'ubwo atari byose n'ibya isilamu nibyo tugiye kureba twifashishije inyigisho ku gisibo Dr. Ajami impuguke mu bya teolojiya n'ururimi rw'icyarabu ndetse akaba n'umuganga yanditse inyandiko nyinshi kuri icyo kibazo twahisemo kwifashisha ebyiri kuko tubona zadufasha mu kubisobanura agira ati iyo ukoze isesengura rigereranya ibyo bita analyse comparée uhita uhura n'imyumvire ibiri igongana Korani ivuga ishishikariza ihamagarira abayisilamu gukora igisibo nk'umwitozo w'ubwibabaze ngandukiramana icyo bita ascese spirituelle bigamije kunoza umubano wa muntu n'imana byitwa nyine oration verticale no gushimangira imyizerere gutunganya la foi igena imibanire kandi ikagena imibanire n'abandi ibyo bita relation horizontale twajya muri isilamu tugasanga ari umugenzo wo gushyira mu bikorwa itegeko ry'imana hagamijwe kubahiriza inkingi y'idini kuko uwubahirije inkingi aba yubatse idini nk'uko bivugwa na hadisi ikiri imbere muri isilamu ni ukubanza kubahiriza idini ni ukubanza kubahiriza inkingi ya isilamu aho gukora umuhamagaro wo ujyanye n'igisibo Korani ishyira imbere umwamuko imbaduko ijambo ry'ikinyarwanda cyangwa se ibyo bita era spirituelle ngandukiramana mu bushake n'urukundo bigamije gushimira imana no gushaka kuyegera kwiganaho uzamuka ugana hejuru mbese uzamuka mu myumvire ntabwo ari ukuzamuka nk'ujya mu kirere no kuzamuka mu myumvire ibyo bita elevation naho isilamu igashyira imbere itegeko ibyo bita contrainte riganisha ku gutinya ibihano no kurarikira ibihembo umusilamu afunga agira ngo azabone ibihembo by'imana nako babyigisha kandi azanirinde no kujya mu muriro ariko ntago mu gihe Korani ihamagara abantu gufunga ugamije iyo mbaduko uwo muhamagaro uzamuka utunganya ugana ku mana isilamu kandi izana ikintu kimeze nk'aho igisibo ari nk'umuyaga wa serwakira uzo guhanagura ibyaha by'abantu kwinjizwa mu ijuru no kurokoka mu muriro uko niko isilamu ibivuga turetse no kwibaza uko igisibo gikorwa intego yacyo twasanze ibyaba byiza no kwibaza ku nkomoko y'igisibo kugira ngo twerekane uko umurongo wa isilamu uzana ugaragaza kwivuguruza mu buryo bwo kwibazaho wasesengura neza ugasanga byari bigamije kuzana ibiriya by'itegeko ryo gusiba bihanagura intego ya Korani yo gutinya imana yabita takwa duha umwanya Dr. Ajami adutembereze muri iyo nyanja y'ubumenyi isaba ubushishozi n'ubumenyi butavuga ibyo bita analyse objective dore uko isilamu itubwira mu buryo buvuguruzanya inkomoko y'igisibo imvugo bitirira intumwa y'imana hadisi zivuga ko yakoraga igisibo mbere yo kubona ubutumwa abikomoye mu idini rya gikurayishi ahandi bakavuga ko yakoze igisibo mbere abikomoye mu bayahudi mbere y'ihishurwa ryo gusiba ko mu kwezi kwa ramazani hano igisibo kivugwa bivuge neza ni igisibo cyo mu bakurayishi n'igisibo cyo mu bayahudi cyitwa ashura iki gisibo tuza no kugisanga mu basilamu b'abashiya bashura turaza kubivugaho izo hadisi ziradufasha kubona ko isilamu yubatse imwe mu migenzo yo gusiba kugeza amagingo ya imbaga y'abayisilamu b'isi ikurikiza yemera ko byavuzwe kandi bikanakorwa n'intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wasallam muri hadisi yakiriwe na aisha iragira iti umunsi wa ashura abakurayishi barawusibaga mu gihe cya jahiliya
na Muhammad yarawubahirizaga agasiba. Amaze kwimukira Madina ategeka abasahaba kujya bawusiba, ubwo bibaye itegeko i Madina ritaririho i Maka. Umuntu yakwibaza ati se abasahaba i Maka bari abakoreshe cyangwa bari ikindi kindi. Kuri we yabikoraga, kuki we yabikoraga abari kumwe abandi ntibabikore? Ubwo umuntu yakwibaza icyo yari cyo n'abandi icyo bari bari cyo, kuko bombi ni ikintu cyabereye i Maka bose bahari. Ibyo ni byabaye nyine mu Kinyarwanda bita itekiniki nini rya teolojiya, riza n'ikintu kitari gihari mu by'ukuri. Iboneka rero muri Bukhari no muri Muslim, iboneka muri Sahih Bukhari igitabo cya volume ya kabiri, igitabo cya 26 hadisi 632. Hadisi ya kabiri ngo intumwa y'Imana igeze i Madina yasanze Abayahudi basiba umunsi wa Ashura, abaza Abayahudi impamvu y'icyo gisibo, bivuze ko atarabizi. Baramusubiza aho bivuguruzanya n'uko ubona mbere yavuye avuye i Maka basiba Ashura na bayisiba, yagira agasanga Abayahudi babikora akabaza ati ibyo ni ibiki murimo? Baramusubiza bati ni umunsi mwiza Imana yakirije Abayisraheli umwanzi wabo Farawo igihe bambukaga inyanja itukura, bamubwira ko intumwa yabo Musa yasibaga kuri uwo munsi. Intumwa y'Imana ibwira Abayahudi iti yewe mfite uruhare ku ntumwa Musa kubarusha. Ibyo umuntu akibaza impamvu z'uko Musa ni intumwa yabo kuvuga ko barusha uruhare kuri we, icyo ni ikibazo cyo kwibaza. Abandi bavuga ko ngo kubera ko ubwo ni umurimo w'intumwa ubagira umuha bituma agira ubuzare kurusha abandi, ariko ubwo ngabo Musa ni intumwa yabatumweho kandi ni uwabo w'amaraso. Maze kuva ubwo intumwa Muhammad iteka abasangirangendo bayo kujya bafunga umunsi wa Ashura. Iyo hadisi nayo iboneka muri Sahihi Bukhari volume ya gatatu, igitabo cya 31 hadisi ya 222. Dufatanye kwibaza kuri izi mvugo. Muri hadisi ya mbere turabona ko umugenzo wo gusiba utangirira i Maka mu Bakurayishi mbere y'ubutumwa bwa Korani mu nyito ya Ashura, ndetse ko Muhammad yawusibaga ageze i Madina abigira itegeko ku basahaba nk'abo batari mu mbaga y'Abanyamaka. Hadisi ya kabiri ari nayo abasuni batanga bashishikariza abasilamu gusiba igisibo cya Ashura. Ibi mbizanyemo kubera ko abashiya uwo bishyira ku rupfu rwa Hussein Karbala muri mwaka wa 680, kuri bo nta gisibo cyahozeho mu Bakurayishi, nyamara nabo bari Abakurayishi. Ibi birakwereka iyubakwa ry'icyitwa Islamu dini kitareba ibyabaye, ahubwo gishingira ku nyungu runaka, cyane cyane nk'aha ngaha muri ikibazo cy'amacakubiri y'Abayisilamu. Kimwe bo ngo bakita ukundi, kandi bakacyita ukundi nk'aho bari bafite intumwa ebyiri zibabwira zinabereka ibyo bagomba gukurikiza. Dukomeze kuri hadisi y'Abayahudi. Igisabo cya Ashura Muhammad yakibwiwe n'Abayahudi, nabo ngo babikoramo ku munsi bambuka inyanja bagana bacika Farawo. Mu byumvireza abayisilamu turaza kubona ko mu Bayahudi ibyitwa Yom Kippur bitari umunsi bambuka inyanja, ahubwo ni umunsi wo gusabirwa imbabazi, kubera ko igihe Musa yari yagiye guhabwa amategeko kuri Sinayi basigaye basenga inka, ibyo bita vodor, maze Musa aje ararakara bituma asubira kuri Sinayi kubasabira imbabazi. Ngo bavuga ko n'amatabureti yari yanditseho amategeko yari azaye mbere ngo yamenaguye akajya gusaba andi, kubera ko bari bakoze igikorwa cyo kubangikanya Imana. Iyo urebye neza usanga ari abayisilamu bahera bitirira igisibo cy'ukwezi kwa Ramazani igihe cyo guhabwa imbabazi no kwicuza ibyaha. Dr. Rajami yibaza ibibazo 9 byatuma tumenya niba koko dushaka gusobanukirwa, cyangwa se niba twarahisemo gusubiramo amahame yatagatifujwe n'abahawe ngo ububasha bwo kurengera imitima y'abantu y'abemera. Gusa icyo twavuga aha ngaha, kame ka muntu umutima we, buri wese akora icyo ashaka, ushatse yakumva agakurikira, geranije ibi ngibi n'icyo avanamo, cyangwa se akomeza agahitamo gukomeza kuvuga ibyo yatojwe byamaze kuba akamenyero. Ingingo ya mbere yavuga ati nuko Abayahudi bizihiza umunsi wo kwambuka inyanja itukura tariki ya 22 na 23 z'ukwezi bita Nisani. Ibiri amambu kuri uwo munsi nta gisibo bakora, ahubwo baba bari mu myidagaduro barya banywa. Ingingo ya kabiri, nta hantu na hamwe mu mateka y'Abarabu n'Abakurayishi agaragaza igisibo cya Ashura na hamwe. Icya gatatu, umuntu yakwibaza impamvu Abarabu bashyiraho igisibo cyo guhimbaza
gucika farao ko banya Israheli bihuriye hehe bapfana iki mpamvu yabyo ni iyi mu nibyo kwibaza ingingo ya kane ya umukipuro iba itariki ya 10 z'ukwezi kwa Tishri nta ihuriye no kwambuka inyanja ahubwo ni umunsi w'imbabazi zasabwe na Musa ingingo ya gatanu hakurikijwe ihuzwa ry'ibihe tariki ya 10 Tishri ntishobora guhura na tariki ya 10 ya Muharamu kuri kalandariye ishingiye ku kwezi mu Bayahudi idahuye na kalandariye y'ukwezi mu Barabu ndetse ahubwo ikanahabona cyane na kalandariye y'abayisilamu bagenderaho yakozwe na Umari nyuma ya Hijira ingingo ya gatandatu biramutse ari nabyo ku izo kalandariye zihura kuki Muhamadi w'umukurayishi yaba atarazi icyo gisibo yakoze ku buryo bimutangaza akabibaza Abayahudi b'Imadini ingingo ya karindwi umuntu yakwibaza impamvu Muhamadi yashingiraho abwira Abayahudi bene kurokoka kwa barushubuzari kuri kuntumwa yabo mu gihe bizihiza umunsi mukuru wabo ingingo ya munani dushingiye kuri hadisi ya Ibn Abbas ni iyihe mpamvu intumwa y'Imana yaba yaravuze ko naba humwa kutaha azafunga umunsi wa 9 ubandiriza umunsi wa 10 ntiyabyibaza byo bishingiye kuki ingingo ya hadisi murayizi yuko nyine iravuga mu gihe cyo gutishikaza gukora ane mpamvu ashyira iminsi 3 ingingo ya 9 nta kintu na kimwe umuntu yashingiraho avuga ko amabwiriza y'igisibo cy'ukwezi kwa Ramazani ari ay'igisibo gisimbura igisibo cy'abarabu cyahozeho cyashura ni ukuvuga ngo niba hazeho Ramazani ivuye noneho itegetswe cyaba gisimbura icyahozeho mbere cyashura mu barabu mu bakurayishi kimwe n'amahodi yafungaga uretse ko nk'uko bigaragara byabaye umugambi wo gushaka kwitirira no gutwara yo mu kipuro hagamijwe igitekerezo cyo kubabarira gusaba imbabazi ibyaha no gushyirwa mu ijuru hanyuma no gutagatifuza igisibo cy'umunsi washura nk'uko bikorwa n'abashiya impamvu nizo nebyiri zituma nyine yo mu mashuri za nyine ikaza kuvugwa kubera ko yarekipe imbabazi muri yo mu kipuro irekipera n'urupfu rwa Huseni noneho ibyita gushaka nyine himbizo hadisi zi cyangwa se mujye mvuga za hadisi zivuga ku byabiriho na mbere kandi ntaho bigaragara na hamwe iyo niyo mpamvu nyakuri hamuneho umwanya wo kongeraho indi ngingo ivugwa muri Korani ikeneye ibisobanuro no kwibazwaho ayo ayira nyina ivuga ngo kama kutiba ala ladina min qablikum hayima ivuga ngo nkuko byashishikarijwe ababa banjirije umuntu akibaza ngo ababanjirije ni bande turebe madini yemera imana imwe monoteiste abayahudi n'abakristo mu bayahudi igisibo bagira ni kiriya cya yom kippur kuri bo itegeko ni amasaha 25 gusa indi minsi isigaye ni ubushake bwa buri wese si itegeko mu bakristo igisibo cyabo cyo bita kareme nta murongo n'umwe wa bibiliya muri nouveau testament utegeka igisibo nyamara hari indi mirongo ishishikariza abantu gukora umwitozo ngandukira imana wo kweza no gushimangira ukwizera aha nakongeraho ko abantu benshi bakunze gufata ngo igisibo cy'iminsi 40 yakoze mu butayu bwa Sinai icyo gihe yari yagiye kubana n'itsinda ry'abayahudi bitaga Esenye ari no bamubatije nyamara we ntigeze ashishikariza abantu be gukora igisibo mu buryo buzwi n'amateka havanje n'imwe babonamo Yesu mu myaka yigishije ategeka cyangwa afungana n'abandi bantu igisibo bavuga n'icyo yakoze muri Sinai mu Bayesenye ukugara ko dushingiye kuri irigereranya ry'amadini ni ayigira iti nkuko twabibwirije kandi twabona ko abantu babikora mu buryo bwo gushaka kwiyeza atari itegeko twabihamagara babanjije ni indi gihamye yuko no mu Bayisilamu igisibo kitari itegeko nkuko Isilamu byigisha ko ahubwo ari umuhamagaro ngandukira Imana utugeza kukubaha kugutinya Imana mu yandi magambo umwitozo dushoboza guhangana n'ubuzima nk'uko gahunda y'Imana yabigennye mwiremwa rya byose habyumvikane neza cyo ntatse gushimangira ntago iyo mvuga ibi ntago nshaka kuvuga ngo igisibo gifite umwanya muto cyangwa kitacira cyangwa kikwiye gukorwa ni ukwerekana umugambi umuntu agikorana niba ari umugambi w'itegeko cyangwa ari umugambi tuzamura tugana ku Mana niba igisibo kivugwa kuba tubanjirije atari itegeko ndetse Korani ikabishyira ku murongo umwe ubwo ni umuyisilamu ni umuhamagaro sitegeko mu kwanzura rero na kurangiza isesengura ry'iki kibazo rigaragaza ko igisibo atari itegeko ko ahubwo ari umuhamagaro wo kwibaza
ukwibabaza ngandukira mana udusaba kwiherera tugatega amatwi Korani tugasabana nayo mu mutuzo uzira urusaku urwo ari rwo rwose guhimbaza no kwizihiza isesekara ryayo mu buzima bwa muntu nk'urumuri n'ubuyobozi ibi bikaba nabyo bihabanye nibyo twumva hirya no hino mu misigiti abantu basana baduhira basoma Korani bagamije kwirangiza ngo babone ibyiza ku Mana aho guceceka bagahitekerezaho icyo bita medite nk'uko ari byo basabwa bityo kwita igisibo kimwe n'isengesho itegeko ni ukubyambura umwanya wabyo ni ukubipfobya kandi twarabihitiwemo tukanabibwirizwa na Nyagasani watwiremeye rero muri make iyo tubona ku gisibo uyu munsi nkaba ndangiza nkomeza kubifuriza igisibo cyiza basabira n'imigisha y'Imana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم اللهم لك الحمد والشكر لأنك شرعت لنا من الدين ورضيت لنا الإسلام دينا وأنزلت إلينا الذكر وحفظتها اللهم لا يهدي إلى دينك إلا من هديت إنك تهدي من تشاء وتضل من تشاء اللهم من يريد بدينك خيرا فوفقه خيرا ومن يريد بدينك غير ذلك فأخذه أخذا عزيزا مقتدر وعقد لسانه اللهم صل وسلم على النبي الهدى محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم نهانجي ينسوى إمانا يو إكوية غشيمة نوغو سينجزغو يو يدوهاي إديني kandi ikatwemerera ko Islamu itubera idini yacu. Allah ndamushimira we waduhishuriye urwibutso kandi akiyemeza kuturinda. Mana ni wowe uyobora ku idini ryawe uwo ushaka kubera ko nta uyoboka keretse wamuyoboye kandi nta n'uguma mu buyobe uretse uwo washatse kwa bugumamo. Mana ushaka ineza ku idini yawe ndagusaba ko umuha ineza nushaka inabi ku idini yawe cyangwa ikitari neza mana umuhe ibihano bikomeye uhambire ururimi rwe ntashobore kugusebya cyangwa gusikebya idini ryawe amahoro n'imigisha bisakare ku ntumwa yatuzaniye ubuyobozi Muhammad ibn Abdullah no ku bantu biwe n'abasangira ngendo vi. Hashize iminsi mikeya numvise audio ishobore kuba ikwirakwizwa mu Bayisilamu batuye mu bihugu by'i Buraya bitandukanye. Iyo audio uyumva wumva ko hari nyinshi zayibanjirije kandi wenda ishobora kuba ifite n'izindi zizayikurikira. Muri iyo audio njyewe ngiye gufata ndagira ngo ngaruke ku byo nayumvisemo. Iyo wumvaga iyo audio ntabwo nzi uwayivugiragamo ariko wumvagamo ijwi ryuzuye ubwibone no kutimenya. Uwavugaga yateshaga agaciro itegeko ryo gusiba abikora mu bujiji no kutamenya icyo vuga ahamya ko Allah atigeze ategeka abantu gusiba. Ntabwo nzi icyo yaragendereye ariko ikigaragara nuko ayo magambo ye ahuye n'umuntu udafite ubushishozi ashobora kumuca intege zo kubahiriza itegeko ry'Imana. Muri iyi audio nsaba ko uzayumva wese ikamugeraho yazafasha akayigeza no ku bandi cyane cyane mu Bayisilamu batuye mu bihugu by'i Buraya nabo mu mahanga. Ntekereza ko iriya audio rutwitsi ishobora kuba yarabagezeho cyangwa se zibakwirakwizwamo mu buryo buhoraho. Hano rero ndavuga kuri bimwe uwo muntu yashatse kuvugaho kandi ntago nzi ko nzagira amahirwe yo kumva izindi yavuze cyangwa se niyo nazumva simpamya ko nzabona umwanya
wo kugira icyo nzivugaho zose. Ariko iyi ngiye ndayivugaho ku ngingo zimwe na zimwe yagiye agarukaho agamije gutesha agaciro igisibo gitagatifu cy'ukwezi kwa Ramadhan, avuga ko atari itegeko ry'Imana ahubwo ko ari igikorwa abantu bashishikarizwa. Iyo igikorwa gishishikarizwa kitari itegeko, biba bisobanura ko ushobora kugikora cyangwa se ntugikore. Uyu muntu mu kugerageza guca itegeko ry'Imana intege, yagerageje gutandukanya Korani na Islam. Avuga ko Korani idategeka abayisilamu gusiba igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhan, ahubwo Islamu dini niko yabyise. Yavuze ngo Islamu dini niyo ryahimbye icyo yita Islamu dini kuri we, ngo nicyo cyahimbye itegeko ryo gusiba. Bavandimwe, Allah wenyine niwe uzi ikiri mu mutima w'icyo kiremwa cye. Niba ibyo avuga ari ukutamenya cyangwa ari umugambi wo kuyobya, Imana niyibizi. Ariko shitani yarahiriye ko izadutegera mu nzira y'Imana igororotse. Muri sura ngira ngo Al-A'raf, shaitani yaravuze ibwira Imana, qala fa bima aghwaitani, ati Mana kubera uko unyobeje cyangwa umvumye, la aqadanna lahum, abo bantu nzabategera nzabicarira mu nzira, lahum sirataka mustaqim, la aqadanna lahum sirataka almustaqim, nzabategera mu nzira yawe igororotse. Thumma la atiyannahum min bayni aydihim, nzaza mbaturutse imbere, wa min khalfihim baturuki inyuma, wa an aymanihim baturuki iburyo, wa an shamailihim kandi mbaturuke n'ubumoso, wala tajidanna aksaruhum shakirin, ngo ntabwo uzasanga abenshi muri bo ari abashima. Shitani rero nk'uko Korani bivuga, min aljinnati wa nas, ishobora kuboneka mu biremwa by'amajini cyangwa ikaboneka mu biremwa by'abantu, ikaza ikadutegera mu nzira z'Imana zigororotse. Imwe mu nzira z'Imana zigororotse ni igisibo cy'ukwezi gutagatifu turimo muri uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na gatatu. Imana ishoboze abayisilamu kugisiba neza no kukirangiza neza, cyane cyane ko turimo gusatira iminsi icumi ya nyuma y'ukwezi kwa Ramadhan ibonekamo ijoro ry'ubugabe. Rero ndagira ngo mbanze mbwire abumva iyi audio ko mu by'ukuri udashobora kubona ikintu gitandukanya Korani na Islamu. Islamu nk'idini, nimba ari cyo yise Islamu dini. We mu mvugo ze wumvaga ashaka kumvikanisha ko Islamu dini iboneka mu bitabo cyangwa mu mvugo z'abahanga b'abayisilamu cyangwa z'abanyabwenge b'abayisilamu. Ariko Islamu nk'idini, iryo jambo yakoresheje Islamu dini, ntekereza ko yavuze atazi icyo rivuga, atazi n'aho rikomoka. Ariko mu by'ukuri ni inyito Allah subhanahu wa ta'ala yise idini ya Islamu. Muri surati Maida, ni sura ya gatanu aya ya gatatu, Allah subhanahu wa ta'ala mu aya ndende yavuzemo aya magambo ngo waraditu lakum al-islama dina, nishimiye ko idini yanyu iba Islamu, cyangwa nishimiye ko Islamu iba idini yanyu. Mbanze nibutse abantu bari kumva ino audio ko Qur'ani tuvomamo Islamu ni Inyarabu. Imana yayihishuye mu rurimi rw'Icyarabu, inna anzalnahu qur'anan arabiyan, twayihishuye mu rurimi rw'Icyarabu. Bityo rero ntushobora kumva inyito cyangwa Islamu cyangwa amategeko y'Imana muri Qur'ani utasubiye mu Cyarabu kugira ngo wumve neza ngo Icyarabu kiravuga iki kuri iryo jambo, kuri ayo magambo y'Imana. Ni nayo mpamvu nyine Islamu yigwa
abantu bakajya mu ishuri bakayiga kugira ngo bayisobanukirwe babashe kuyisobanurira n'abandi. Iri jambo waraditu lakumu l'islamu dina kugira ngo abumva audio bize kumvikana neza mu mategeko y'icyarabu ibyo twita gusesengura interuro al-i'rab raditu babyita fi'l wa fa'il ni ijambo rigizwe n'amagambo abiri radiya ni inshinga ivuga ngo kwishima cyangwa kwemerera ifatanye n'inyuguti ya tu ikaba ari damiru mutasilun ihagarariye uwakoze igikorwa kandi uwakoze igikorwa ni uwavugaga kandi uwavugaga ni Allah subhanahu wa ta'ala bisobanura ngo raditu Allah yishimiye jyewe Allah nishimiye nicyo ijambo rivuga Imana yishimiye ko Islam iba idini yanyu. Noneho uje gusesengura al-Islamu dinan. Al-Islam iza ari mafuulun hanyuma dinan ikaba hal. Nukuvuga ngo al-Islamu nicyo Imana yemereye abantu cyangwa yishimiye abantu ko bakigira hanyuma Islamu niki Islamu ikaza ari idini. Ijambo idini rero naryo ubwaryo turigarutseho nanone kugira ngo birusheho kumvikana neza iyo ugiye mu rurimi rw'icyarabu muri dictionnaire z'icyarabu usanga ijambo dini rifite ibisobanuro byinshi byinshi cyane kimwe mu bisobanuro ari nacyo cyagendeweho muri iriya aya ni inzira n'uburyo bwo kubaho Imana rero ivuga ngo waraditu lakum l'islamu dinan mu yandi magambo mu kinyarwanda ugenekereje uravuga ngo nishimiye ko Islam iba uburyo bwanyu bwo kubaho no kugenza ubuzima bwanyu nicyo ngicyo bisobanura mu yandi magambo idini rero kugira ngo ryitwe idini ryuzuye kandi rihagaze neza rigomba kugira ibintu bitatu rigomba kugira icyo twita al-aqida aqida ni uburyo umuntu agumva agomba kumvamo no kwemeramo imana n'ubumana hakaza n'icyo bita al-ibadat al-ibadat ni uburyo umuntu agomba kugaragira no gusenga no kwiyegereza imana no kumvira amategeko y'imana hakazamo na muamalat al-muamalat ni uburyo umuntu abana nawe ubwe akabana n'ibimukikije n'abantu bose bamukikije ibyo bintu bitatu al-aqida ukwemera al-abada al-ibadat ugusenga ni no kumvira imana al-muamalat n'uburyo bwo kubana na ubwawe nabo mubana iyo biri hamwe byose nibyo byitwa idini islamu dini rero ni uruhurirane bw'uburyo bwo kumva no kwemera imana n'ubumana uburyo bwo gusenga no kwiyegereza imana hanyuma n'uburyo bwo kubana nawe n'abawe ni n'abagukikije n'ibigukikije byose rero Korani umuntu ashaka gutandukanya na Islamu niyo irimo ubutumwa bwa Allah subhanahu wa ta'ala budusobanurira ngo imana muyumve mute muyemere mute ibada kugaragira imana kuyumvira kuyikurikira ni gute amategeko yayo naya al-muamalat wowe muntu uzabana ute nawe ubwawe uzabana ute nibigukikije n'abagukikije bose ibyo byose nibyo Korani yahishuriwe nibyo Korani yatuzaniye ni nawo mpamvu ko Allah atubwira ngo kitabun la rayba fi zalikal kitabu la rayba fi hudan lil muttaqin ni igitabo kidashidikanywaho kirimo ubuyobozi kubagandukira imana ubuyobozi ni ibisobanuro bikubiyemo ibyo bintu byose rero ugendeye kuri ibi bisobanuro ntabwo ushobora gutandukanya Islam dinan Korani yatubwiye n'uwo mugabo akayivuga ariko nkaba ntazi uko ayivuga aho abikura ntabwo ushobora gutandukanya Islam nk'idini na Korani kubera ko ikintu icyo ari cyo cyose cyazwa cyaza kikitirirwa kikitirirwa Islam nk'idini kandi icyo kintu kiba kidafite ireme muri Korani icyo ngicyo ntaho kiba gihuriye
na Islam. Aho ngaho niho umuntu yerura akavuga ati ikitari muri Korani ntabwo kiri muri Islam nk'idini, n'ikivugwa muri Islam nk'idini kitaboneka muri Korani cyangwa mu migenzo y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, icyo kintu ntabwo kiba kiri muri Islam. So rero igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhani turimo uyu munsi ku bubasha no kubw'impuhwe z'Imana ni itegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala, dutegetswe nk'abayisilamu bari muri cya kintu cyitwa Islamu dini, rya ya Islamu nk'idini Imana yaduhitiyemo, abayirimo amwe mu mategeko ya ibadati ya ngingo ya kabiri, uburyo bwo gusenga Imana no kwiyegereza Imana. Kimwe muri ibyo ngibyo harimo itegeko Korani yaduhaye ryo gusiba. Uriya muntu ashobora kuba adasoma Korani cyangwa atazi gusoma Korani cyangwa anayisoma akaba ayisoma atayumva, ariko Allah subhanahu wa ta'ala yavuze yerura aravuga ati ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, ye mwabemeye mutegetswe mwandikiwe mubwirijwe igisibo nkuko cyabwirijwe, nkuko cyategetswe, nkuko cyategetswe ababayeho mbere yanyu. Ijambo kataba hariya muri aya byakoreshejwe nka kutiba mu cyarabu babyita al-mabni lil-majhul, ariko rikomoka ku jambo kataba dukunda gukoresha tuvuga kwandika, ariko kimwe mu bisobanuro bya kataba harimo farada, gutegeka cyangwa se guhamya ikintu ko kigomba gukorwa. Hanyuma na Korani igena igihe cyo gusiba, yabikoresheje mu mvugo mu cyarabu bita fi'lul amr, ni mvugo itegeka. Mu cyarabu harimo imvuga mu buryo bune, ngira ngo hari fi'lul madi, hari igikorwa cyakozwe cyarangiye, hari fi'lul mudari, hari igikorwa kirimo gukorwa kakanya, hari fi'lul mustaqbal, hari igikorwa kizakorwa ubuzaza, hari na fi'lul amr, hari n'igikorwa gitegetswe, wakibwirwa ukabutegetswe kugikora ako kanya urimo urakibwira. Imana iravuga ngo shaharu ramadhanu lazi unzila fihi al-Qur'an, ubwo uko kwezi kwa ramadhani twahishuyemo Qur'an, uhudan linasi, yo Qur'an izari ubuyobozi bw'abantu, wa bayinati min al-huda, n'ibisobanuro by'ubwo buyobozi, faman shahida minkum shahara, uzabona uko kwezi, uwo uko kwezi kuzasanga faliyasumuhu, faliyasumuhu ni babuni ala fi'lul amr, ni igikorwa gitegeka umuntu gusiba. Rero ushingiye kuri ibi ngibi birahagije ko uwo muvandimwe yareka kuyobya abantu, abantu bose bakamenya bakanumva ko gusiba ari itegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala. Mu buryo butangaje numvise muri audio nanone umugabo yaravuze ngo kubera ko Korani yavuze ngo kama kutiba lilladhina min qablihim, kuko Imana yavuze ngo igisibo cyategetswe mwebwe nk'uko cyategetswe ababayeho mbere yanyu, kandi muri Bibiliya bikaba bitagaragara ko hari aho abakristo cyangwa abayahudi bategetswe gusiba, ngubwo ngubwo no ku bayisilamu si itegeko. Subhanallah, ibyo ngibyo biratangaje cyane, kuko ntabwo nzi umuntu uzi ubwenge nimba yarahakanaga icyo Imana ivuga cyangwa yarahakanaga cyangwa yarashimangiraga ibyo Bibiliya ivuga. Ariko n'abasoma Bibiliya ubwayo n'abayemera ubwabo n'abayikurikira ubwabo bazi neza ko Bibiliya ari ibitabo byanditswe n'abantu nyuma y'igihe kirekire cyane intumwa z'Imana zidahari, bazi neza ko Bibiliya yahinduriwe, ibitabo birimo byahinduwe bitagifite umwimerere wabyo. Ariko ntabwo nzi ukuntu umuntu yashaka ko itegeko riba ihame rivugwa muri Korani ngo kubera ko ryavuzwe no muri Bibiliya, ntabwo nzi ubwenge bushobora gukora ibintu nk'ibyo. Njyewe urimo uravuga muri iyi audio nitwa Rizinde Muhammad Shafi, nkoresha nimero 0788 63 45 48. Uwo iyi audio izageraho akabazi uwavuze ayo magambo ko njyewe ntabwo muzi, azamumpere iyi namba, noneho mubwire amateka menshi y'abakristo n'abayahudi n'amategeko menshi Imana yabahaye badashobora kubona muri Bibiliya, ahubwo
bayasanga muri Korani, akaba ari nayo mpamvu Allah subhanahu wa ta'ala ategeka abahawe ibitabo mbere ya Korani, abayahudi n'abakristo, ko bagaruka kuri Korani kugira ngo bamenye ukuri kw'ibitabo bahishuriwe, hanyuma bikaza guhindagurika. Nanone mu buryo bwo kujijisha, Korani tubwira ko mu bantu harimo abantu bakurikira ibyo bita mutashabihati, abantu bakurikira ibintu bidasobanutse kugira ngo bajijishe abandi. Natangajwe no kubona umuntu agereranya igisibo cya Ashura n'igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhani. Ashura ni sunna y'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ubishatse arayisiba akabihemberwa, utabishatse ntayikora kandi ntabihanirwe. Ariko Ramadhani ni igisibo gitegetswe, biteye isoni ku muntu witwa ngo azi ubwenge cyangwa wiyumvamo ko azi ubwenge kuba yagereranya igisibo cya Ashura n'igisibo cy'ukwezi kwa Ramadhani. Irindi jambo ryambabaje ntarekera kuvuga muri iyo audio ni uko yavuze ngo abantu bicara mu musigiti baduhira ngo barimo barasoma Korani. Iri jambo kuduhira rirababaje cyane, ariko sinamurenganya, ubwe simuzi, ariko namuzi nashakisha umubyeyi we akaba ari we ndenganya, kubera ko atamuhaye uburere bwo gutandukanya abantu n'ibitari abantu. Haduhira amasazi n'inzuki, haduhira udukoko tuguruka, ariko abantu baravuga, hakamuka imbwa, hagahebeba ibinabiriya ibinabiriya. Umubyeyi we yagombye kuba yarabimweretse akamwereka ko abantu bataduhira. Noneho kuba umuntu yicaye arimo gusoma igitabo cy'Imana akabyita kuduhira, ndasaba Imana bikuye ku mutima, nimba yarabikoranye ubujiji n'ubuyobe Imana imuyobore, ariko nimba yarabikoranye umwirato n'ubwibone Imana ibimuhaniriye, ku isi abamuzi bose Imana ibereke ko yamuhaniye gusuzugura igitabo cyayo. Ariko rero nanone mu rwego rwo kumufasha no gufasha abandi bumva, Korani dutegekwa kuyisoma mu buryo bubiri. Hari ugusoma tartilan, ukicara ugasoma ijambo kurindi rya Korani ku bazi kuyisoma, Imana ikabibahembera. Ibyo babyita tartilan, waratarnahu tartilan. Hanyuma hari no kwicara ugasoma ijambo ry'Imana ugatwara umwanya wawe urimo kuritekerezaho. Korani ibyita atadaburu, afala yatadabaruna alqurani, ntabwo kimwe gisimbura ikindi. Nimba waragize ibyago ntumenye kimwe, ntushobore kimwe, ntibizakubuze gukora ikindi. Ikindi nanone abantu bamenye ko Korani yanditse mu Cyarabu. Izo dusoma zitari mu Cyarabu ni ukugerageza gusemura ibisobanuro bya Korani. Ntabwo ari ugusemura Korani, nta muntu n'umwe ufite ubushobozi bwo gusemura Korani. Ni amagambo y'Imana, ni ubutumwa bw'Imana, ntibusemurwa, ahubwo hasemurwa ibisobanuro byayo bigendewe ku buryo umuntu abyumva. Bavandimwe rero, ubwo nibwo butumwa nashatse kubagezaho ku bubasha bwa Nyagasani, kugira ngo abo iriya audio yagezeho bagatangira gushidikanya ku itegeko ryo gusiba ukwezi kwa Ramadhani, bongere bagarure umutima ku itegeko ry'Imana, bongere bavugurure ukwemera kwabo, bakomeze igisibo cyabo, bakomeze igisibo cyabo bazi neza cyane ko barimo kubahiriza itegeko rya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndasaba Imana rero imbabarire aho nateshutswe, kandi namwe mumbabarire aho mutanyumvise neza, hari aho nagiye ntegwa, hari aho nagiye ntisobanura neza, kandi biranashoboka ko ibyo mvuze hari abo bikomerekeje. Ntabwo nari mfite umugambi wo kugira uwo nkomeretsa, umugambi wanjye ni ukwibutsa abantu no kubereka abantu ko gusiba ari itegeko ry'Imana. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نجي نتقى أماني زبير كابان نوية مو بريجي فاشنو مغانيا نفوريزا واسيرا مو بوسي أهو باري كويسي چاني چاني نابي واتشو مرغواندا بفوريزا إجي سيوة چيزا چو كويزي كوا رمضان چيزا بي إجي سويزو كوري بوسي ناتكي كويسي همي Yeah.